twongeye kubasuhuza mwebwe mudahwema kudukurikira umunsi ku munsi, nizere ko mumeze neza. Iyi ni top 10 rero mwebwe mudukurikira mu mpande enye z'igihugu, ubu ndavuga mu majyaruguru, mu majyepfo, iburasirazuba n'iburengerazuba, tutibagiwe nanone no mu mujyi wa Kigali. Kuri uyu munsi rero tuzanye top 10 y'abahanzi bakunzwe hano mu Rwanda muri uyu mwaka wa 2025. Iyi top 10 rero ni top 10 countdown, ni ukuvuga ko turava ku muntu wa 10 ari we wa nyuma tujya ku muntu wa mbere. Mbere na mbere rero ndagira ngo wewe udukurikiye ubanze ukore subscribe, ubundi nubona hari ahantu utanyuzwe mu iyi top 10 wandike comment uvuga ko aha hantu ho utanyuzwe. Rero nongeye kubaha ikaze bakunze b'umuziki nyarwanda. Reka turebe abahanzi bakora umuziki 10 ba mbere, ni ukuvuga ngo ni top 10 countdown. Tugiye guhera 10 tumanura ku wa mbere. Ku mwanya wa 10 rero ati harinde, ibyo nibyo ngiye kuba nababyira. Ku mwanya wa 10 turasangaho umukobwa umaze kwamamara bamwita Aline Sano. Ku mwanya wa 10 rero niwe wawihariye uyu mwanya, wamumenye mu ndirimbo nyinshi cyane, harimo iyo bita Positive, niyo bita Why yakoranye n'umuhanzi bita Kivumbi King. Ku mwanya wa 9 nta wundi uhari, bamwita Yampano. Ni umuhanzi umaze gukundwa n'abantu batari bakeya hano mu muziki nyarwanda. Yampano yahimbye indirimbo nyinshi mwamumenyeho, iyo mwamenyeho cyane indirimbo yakoranye na Papa Cyangwe yitwa ngo n'indi ndirimbo rero yagiye akora nyinshi, kubera ko uyu muhanzi ni umuhanzi ukora cyane. Yampano rero yaje ku mwanya wa 9. Ku mwanya wa 8 dufiteho umuhanzi bita Kivumbi King. Ni umwe mu bahanzi 10 bakunzwe hano mu Rwanda. Kivumbi King rero yahimbye nyinshi, gusa akaririmbo keza abantu bakunda cyane ni akaririmbo kitwa Wait. Ku mwanya wa 7 rero tuhafite umuhanzi ukunzwe cyane, nawe ni umusore mwiza cyane mu muziki nyarwanda arazwi, bamwita Kevin Kade, dore ko yahimbye indirimbo bita Sikosa, yayikoranye n'umuhanzi witwa The Ben ndetse na Element. Iyi ndirimbo ikaba yarakunzwe n'abatari bake, dore ko kuri uyu munsi iyi ndirimbo imaze kurebwa na miliyoni 10 zose. Urumva ko uyu ni umuhanzi ukunzwe cyane rero, ari ku mwanya wa 7. Ku mwanya wa 6 uyu mwanya wihariwe n'umukobwa nawe ukunzwe cyane, bamwita Bwiza, dore ko aherutse gusohora n'indirimbo yise Intwari. Indirimbo yayifatanyije n'umuhanzi witwa Memo, dore ni umuhanzi uri kuzamuka. Gusa uyu Bwiza we afite indirimbo nziza yakoze wenyine, ibayita Ahazaza. Ni imwe mu ndirimbo yakunzwe cyane, ituma uyu mukobwa ari umukobwa w'umuhanga kandi umaze gukundwa n'abantu benshi cyane. N'izindi nyinshi rero uyu mukobwa witwa Bwiza yagiye ashira hanze afatanyije n'abahanzi bagiye batandukanye. Niyo mpamvu kuri uyu munsi yihariye umwanya wa 6 mu bahanzi 10 bakunzwe mu Rwanda. Turacamanuka rero, niba utarakora subscribe mbere yuko tugera ku mwanya wa 5, urumva ko tugeze muri 1/2. Nimba utarakora subscribe ku mwanya wa 5 rwose ndagira ngo ukore subscribe, ubundi wumve umuntu uhari, ntiwibagiwe gukora like. Ku mwanya wa 5 tuhafite umuhanzi mwiza cyane, umuhungu usa neza ukozwe cyane, bamwita Roskana rero ni umwe mu bahanzi beza cyane u Rwanda rufite, dore ko yagiye muri label yitwa 150am. Ni label ikomeje gukorera abantu imiti. Uyu muhanzi rero yaherutse gushira indirimbo yitwa Mami. Indirimbo yarebwe n'abantu bangana na miliyoni 7. ni ukuvuga ko iyi ndirimbo nayo ni indirimbo imugira icyamamare, dore ko uyu mugabo yayikoze wenyine, ni Roskana. Ubona ko ari umugabo rwose utangiye gukora ibintu biri hejuru. Ku mwanya wa 4 rero
abantu benshi bagiye kwibaza ngo ku mwanya wa kane ninde uhari. Ku mwanya wa kane hariho umuhanzi abantu benshi batakeka, hariho umuhanzi witwa Chris Easy. Ni umuhanzi mwiza cyane waririmbye indirimbo yamenyekanye nk'Inana ndetse na Samburera, ni indirimbo abantu benshi bazi ndetse n'izindi nyinshi cyane yagiye akora. Ubu ngubu Chris Easy rero akaba ari ku mwanya wa kane mu bahanzi bakundwa kandi bakurikiranwa hano mu Rwanda. Mu Rwanda kwibutsa ko iyi top 10 iri n'uyu mwaka wa 2025. Rero Chris Easy yaje ari uwa kane mu bahanzi bakunzwe kandi bari gukurikiranwa hano ku rubuga rwa YouTube. Nanone hano tubafite umwanya wa gatatu. Ahangaha abantu bari baza ngo ninde. Ku mwanya wa gatatu tubafite umwanya wa gatatu abantu benshi baramukunda cyane kubera ko uyu muhanzi ni umwe mu bahanzi rwose bameze neza bakunzwe n'abatari bakeya hano mu Rwanda. Element yaguhangiye indirimbo nyinshi, yakoze indirimbo nyinshi, harimo iyo yitwa Fude twa Mirere, Akashe. Izo ni indirimbo zakunzwe n'abanyarwanda cyane cyane ku rwego ruri hejuru. Ku mwanya wa kabiri rero tuhafite umuhanzi abantu benshi batakekaga, dore ko uyu ari umuhanzi ukunzwe, dore ko abakoranye nabo bose birangira babonye views zitagira ingano. Uwo muhanzi rero nta wundi bamwise Taiga cyangwa se The Ben, niwe muhanzi wa kabiri hano mu Rwanda ukunzwe bya hatari kandi uri kurebwa cyane kuri YouTube channel. Aherutse gusohora indirimbo bita Pureti, dore ni indirimbo imeze neza cyane uyu nguyu The Ben amaze kuba aheruka kuba yashyira hanze. Nanone kandi indirimbo yindi yashize hanze ni indirimbo yakoreye umugore we mu bukwe. Uyu nguyu The Ben niyo ndirimbo aherutse kuba yashyira hanze mbere yuko asohora yitwa Pureti, asohoye ejo bundi. Nanone kandi ku mwanya wa mbere hariho Kizigenza rwose Munyakazi, umuhanga mu byo gukora indirimbo ndetse no kuziririmba. Ni umuhanzi ukora indirimbo akoresheje producer barenze, director urenze, agakorana n'abahanzi barenze. Ejo bundi yagize guca akorana indirimbo na Joboy. Uyu muntu urabona ko ari icyamamare, umuziki we umaze kuba watera imbere. Uwo muntu nta wundi rero ni Munyakazi, bamwita Bruce Melody. Abantu rero bakunda Bruce Melody kuri ubu ngubu aracafite agahigo ko kuba ari umwe mu bahanzi bakundwa kandi bakora, kandi akaba ari umuhanzi wa mbere hano mu Rwanda. Mwakoze kubana nanjye rero, mbibutse ko iyi yari top 10 countdown, ni ukuvuga ko twahereye ku wa 10 turamanuka tugera ku wa mbere. Mbibutse uwa mbere n'uwa nyuma. Uwa mbere ni Bruce Melody, uwa 10 bamwita Aline Sano. Mwakoze kubana nanjye, ntimwibagirwe gukora subscribe ndetse ngo wandike na comment uvuga ati rwose kuri uyu mwanya ndi kumva mutambaniye neza, ntabwo ariko byakagombye, maze turebe ibisubizo byawe tugusubize, nawe tukwereke inzira byakagombye gucamo kugira ngo uwo muntu ajye k'uwo mwanya. Mwakoze cyane rero, ndabashimiye. Igihe twabanye nitwa The Brown, tuzongere dusubire mu kindi kiganiro. Murabisi neza ko ahangaha niyo soko y'amakuru yizewe ndetse n'ibindi bintu bigiye bitandukanye muri showbiz. Tugerayo ubundi tukabahereza amakuru agiye atandukanye ku bahanzi batandukanye hano mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Shima abakoze subscribe ndetse na like, shima abadusharinze, shima abatanze comment. Imana ibahe umugisha. Tuzongere dusubire. Nitwa The Brown.